Miliyari ntabwo uburenze Sha, ubu. miliyari yagenda ugasigara uri urahomba inyana pe. y'imwe, kereka udahuye n'ibi byana bibaga byisize utuntu, mwana we. Bafataga urugohe bakarukoza ino gutanga urugero rwo k'umusatsi, ngatangira kuri Irene. Rero ubu simvuge gukira nyine. Gerageza ukosore urugero rwawe. Bafata urugohi bakaruzamura, kandi ndeke kuva aho rugarukira, ariko bararuzamura pe, bakongera n'urwa hano bagahengura, bagafata hari N'ibindi imisatsi, hari ibindi bigira gutya. Misatsi bafata udutwo basanganywe twa naturel bakatuboha, bagafata imisatsi y'imikorano. Ziranahendaga cyane. Umwana igihe ugiye gusanga guhagaze inoti ya 200? 200, 120. Abo ni abana b'abandi Na miliyoni zirahari, na miliyoni zirahari. 500,000, 500 gutyo. Akacicomekaho, akongera agafata isura ye, akomekaho utuntu tw'udutafari dusyeye neza, agapudera, akazungurutsaho utundi tw'umukara mo hano. Hari n'ababishushanyagamo bikazahoramo burundu, bitewe n'akazi kenshi afite. Uruzuru akagenda akanyuzamo ikirongo, agahita hinura akantu kameze nk'akuma, akakubitamo mu ruzuru, akayita gutyo, agahita azamuramo akandi k'akarongo k'akabumbe kari mu rurimi. Hano ku ishinya agahita yihindura nk'izo nkweto zawe, ishinya igasa nk'ubwo bwanwa. Yamara kuyesitara guca, akagenda akazungurutsa ikintu hano guca kirekire, agashiraho utuntu ku mirimbo n'ibiki byose, akaza akaguha ati: "Harya iyo miliyari yawe urayirya wenyine?" Uhita umubwira ati: "Turagabana patura." Ko barakaye.